iki ni ikiganiro utegurirwa na dogiteri Venano na make ukakigezwaho na Transworld Radio. soma kandi wiga bibiriya usobanukirwe ijambo ry'imana uraho neza nchuti muvandimwe uteza amatwi y'ikiganiro tumenye bibiliya amahoro y'imana nabane nawe kaze muri iki kiganiro ugezwaho nanjye parfait nta mvutsa ubaushize twaganiriye ku itorero mubwira uburyo itorero ari umugeni wa kristo nkuko twabisomye mu befesi ibice bitanu guhera ku murongo wa cumi na kane kugera ku wa makumyabiri mu kiganiro cy'uyu munsi turakomeza gusoma mu rwandiko pawur yandikiye wa fso ibice bitanu guhera ku murongo wa makumyabiri kugera ku wa mirongo itatu na kabiri dukomeze kurebera hamwe uburyo itorero ari umugeni wa kirisito mire ku mazi gato ubona ingaruke mu kanya dutangirane neza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi imana ikomeze kugirere neza S'amirana, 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 usemerà, s'amirana, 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 usemerà, urakoze kuguma hafi y'inyakiramajwi yawe wiyumvira ikiganiro tumenye bibiriya niba uri hafi ya bibiriya yisiningira ubundi dusomere hamwe mu befeso ibice bitanu ku murongo wa makumyabiri bibiriya iravuga ngo mujye mushima imana data wa twese kubwo ibintu byose mubiyishimira mu izina ry'umwami wacu yesu kirisito ikindi kimenyetso cyerekana ko umuntu yujujwe umwuka wera ni uko agira umutima wo gushimira mu gitabo cya cyazaburi tuhasanga umubare mwinshi cyane w'amashimwe no guhimbaza imana kandi ni ibyo ku rwego rwo hejuru muri iki gihe hagati mu bizera amashimwe ntabwo ahagije twagombye twese kuvuga tuti umwami imana ashimwe kandi imana ishimwe kubw'impano ye itavugwa amagambo nk'ayo ngayo ugomba kuyavuga ku mutima. kuzuzwa umwuka wera bitanga ubuzima bwo gushimira ku buryo dushobora gushimira imana ibintu byose yakoze tubikuye mutima. nkunda kumva cyane bamwe mu bakozi b'imana bategeka abantu mu iteraniro kuvuga ngo bwira buri wese ngo ndagukunda nshuti muvande imwe niba udakunda umuntu we kwirirwa ubivuga niba kandi umukunda bimwereke koko dr howard Kelly yari inzobere mu kubaga kandi yari n'umuvuzi ukomeye mu byo kwita ku bagore batwite yanditse ibitabo bivuga ku byo kwita ku bagore batwite kandi byakunze gukoreshwa n'abandi bavuzi mu gihe kirekire yari n'umukilisi ukomeye yari umuntu w'imana ushimishije bihebuje inkuru ivuga yuko yafashe urugendo ajya kure y'umujyi wa baritimole mu gace kamwe mu dushimishije two mu cyaro aza kugira inyota agera ku nzu y'umuhinzi wari n’umworozi umworozi w'aho hantu arahagarara kugira ngo asabe icyo kunywa akomanze umwana w'umukobwa araza aramukingurira amubwira yuko ababyeyi be bagiye mu mujyi kandi ko nta mazi ari mu nzu ariko ko hari amata afutse umukobwa amubaza niba ashobora kuba yanywa ku mata nuko dr howard Kelly aravuga ati rwose ndabyishimiye yicara ku gatebe kari hanze wa mwana ajya kumuzanira igikombe cy'amata mbega ukuntu ayo mata yari aryoshye aramubaza ati mbese murifuza yuko mbazanira ikindi gikombe dr habadkely aramusubiza ati nta kibazo rwose bigenza utyo amuzanira ikindi gikombe cy'amata umuganga ashimira umwana amusezera ho akomeza urugendo agenda atekereza ukuntu uwo mukobwa ari uwa imico mwiza hadaciye iminsi myinshi wa mukobwa aza kurwara yarwaye mu mbavu ajyanwa mu bitaro byitwa johns hopkins uribwira se ko ari inde muganga waje kumusuzuma yari dr kelly howard ndetse aranamumenya yibuka ko ari wa mukobwa muto wigeze kumuhereza ibikombe bibiri by'amata yaramubaze akomeza kumukurikirana amukorera ibyangombwa byose bikenewe igihe kigeze kugira ngo atahe ababyeyi be baza kumureba aho bari bategereje urwandiko rw'ubwishyu cyangwa se fagitire bakutsa imitima bitewe n'uko ari nta mafaranga bari bafite yo kwishyura imirimo yose yo mu bitaro yakorewe uwo mwana wabo w'umukobwa mu gihe yari ariho abagwa nuko baza kwakira urwandiko rwo kwishyuriraho bahinda umushyitsi bararufungura munsi y'ingano yose y'ubwishyu hari handitse ngo byose byamaze kwishyurwa n'ibikombe bibiri by'amata nta mwenda mufite nuko hirya y'iyo nyandiko hari hariho umukono wa dr howard Kelly. uru ni urukundo ruri mu bikorwa rutari mu magambo kandi urwo rukundo yerekanye rwari imbuto y'umwuka bitewe n'uko dr Kelly yari umukristo mwiza bihebuje shuti muvandimwe ntabwo ukeneye kugenda hose ubwira buri wese yuko umukunda bereke yuko ubakunda ubigaragaje mu bikorwa ngo mwuzure umwuka wera kugira ngo mu bugingo bwanyu habemo urukundo umunezero n'amashimwe uru ni urugero ruri mu ngiro ibi ni ukwimuka mu magambo tukinjira mu bikorwa mpamvu utazana imodoka yawe kuri sitasiyo yuzuza ngo ubundi usabe imana ikuzuriza imperezo ya mperezo y'amavuta nta kintu kirimo twebwe ubwacu nta kintu namba cyagira umumaro dufite dukwiriye kumusanga tukamubwira yuko ari ntacyo dufite kandi ko dukeneye kuzura umwuka wera kugira ngo tubeho kubwe dukeneye kubona yuko ubwacu ntacyo twashobora kuko we ashobora kubikorera muri twebwe unyemerewe inshuti yanjye subiremo iri jambo kuko ari iry'ingenzi tubwirwa kuzuzwa umwuka wera iri ni ryo tegeko rimwe rukumbi ryahawe uwizera rirebana n'umwuka wera indi mirimo y'umwuka wera isohorera muri twe iyo tumaze kwakira kirisito buri muntu wese wizera umwuka wera yamubyaye ubwa kabiri muri ihurane igice cya mbere ku murongo wa cumi na kabiri aravuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b’Imana uwizera kandi atuwemo n'umwuka wera wari wa bibiri na ku murongo wa cyenda aravuga ngo ariko umuntu wese utagira umwuka wa kirisito ntaba ari wowe kandi uwizera yashyizweho ikimenyetso cy'umwuka wera mu bfc igice cya mbere ku murongo wa cumi na gatatu aravuga ngo kandi mumaze kwizera niwe bashyizeho ikimenyetso ari cyo wera mwasezeranijwe nanone uwizera yabatijwe n'umwuka wera mu bakora ino ba mbere igice cumi n'abiri ku murongo wa cumi na gatatu aravuga ngo kuko mu mwuka umwe twese arimo twabatirijwe ku umubiri umwe imirimo ine y'umwuka wera itangira kumenyekana igihe uwizera yiringiye kirisito byose nitwe byasohoreweho ikintu kimwe gusa twasigiwe ni ukumva itegeko rye ryo kuzura umwuka wera nk'uko twayibonye ku murongo wa cumi n'umunani mu bihe fesibice bitanu ku murongo wa makumyabiri na rimwe aravuga ngo kandi mugandukirane kubwo kubaha kirisito kuganduka ni ijambo ryiza rishimishije ntabwo risobanura kumvira ntabwo paul avuga yuko umwana w'imana ari umusirikare wo hasi wicara inyuma mu modoka agahabwa amategeko n'umuntu uri mu itorero wibwira yuko amukuriye afite abayobora duhabwa amategeko ariko aba aturutse hejuru ku mugaba mukuru w'agakiza kacu yose uwayibwiraga ko ariwe mugaba w'ikirenga w’ingabo w'ingabuzabisireri yubuye amaso abona umuntu ufashe inkota mu ntoki ahagaze mu bikingi by'ingando z'abisireri nuko aramubaza ati mbese uri uwo mu bacu cyangwa uwo mubabisha bacu mu yandi magambo yose uba yaramubwiye ngo urava ukajya he n'iyo nkota ufite mu ntoki zawe ntabwo uzi ko hari igihe mugabaho ikirengano mu by'ukuri ko hari nko gushaka kumucyaha noneho uwo muntu ari we kirisito mbere yo kwigira umuntu arahindukira aramureba aramubwira ati oya ryo none ahakubera ingabo z'uwiteka umugaba aya magambo yanditse muri iyo suwa ibice bitanu ku murongo wa cumi na gatatu na cumi na kane iyo suwa hera ko yikubita hasi yubamye ndetse anakwetura inkweto ze bitewe n'uko aho yari ahagaze hara hera aza kumenya yuko afite umugaba mukuru twese turi munsi y'ubutware ngo umugaba mukuru ariko imibanire yacu ntabwo ari iya gisirikare ahubwo ishingiye ku rukundo umwami wacu yaravuze ati ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye ibi tubisoma muri iyo hana bicaye cumi na bine ku murongo wa cumi na gatanu ndibwira yuko hari ubundi buryo twabyumva kurutaho ni nko kuvuga ngo niba utankunda wibagirwe n'amategeko yanjye hano tubona yuko twebwe dukwiriye kugandukirana kubwo kubaha kirisito bivuga yuko tugomba kuramutsa no kunamira undi muntu uturuta mu nzego bishatse kuvuga yuko kubwo kubaha kirisito tugomba kugendana twicisha bugufi mu mutima n'usubira inyuma mu gice cya kane wera ku murongo wa mbere kugera ku wa kabiri urabona yuko paul yatangiye iki cyiciro avuga yuko twari dukwiriye kugenda twicisha bugufi no kugwa neza ni nabyo dufite hano ariko urasanga mu gice cya kane bitangira bivuga ngo ndabinginga ntabwo ari itegeko n'imvugo yerekana urukundo umuriro wa sinayi waratuje none ubu byose bishingiye ku byo kristo yakoreye i karuvari bishingiye ku buntu bw'imana twasomye ngo n'uko ndabinginga njewe imbohe y'umwami yesu ngo mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe bugufi rwose mufite ubugwaneza ngo kandi mugandukirane kubwo kubaha kristo no kuvuga yuko utagerageza kuyobora itorero abungeri abayobozi bo mu itorero abanyetorero twebwe twese dukwiriye kugandukirana kubwo kubaha kirisito ntibigomba kuba igitekerezo cyane bwite ntaho ugomba kuvuga ngo ndashaka kubamenyesha yuko bizagenda nk'uko mbyifuza niba nifuza yuko bigenda muri ubu buryo niko nzabigenza bene iyo myitwarire ntabwo ari ikimenyetso cy'uwizera wuzuye umwuka wera kugandukirana kubwo bwo kubaha kristo nicyo kimenyetso nyacyo cyo kuzura umwuka wera mu bice kuva ku kugera ba2224 aravuga ngo bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nk'uko kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we ni nawe we, we. mukiza waryo ariko nk'uko itorero rigandukira kristo aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose nagiye nkora ubushakashatsi ku ijambo kuganduka ku buryo hari ibintu bimwe na bimwe nifuza yuko umenya ni ngombwa ko dusobanukirwa neza ijambo kuganduka kwerekeranye n'abagore binyuranyeho gato n'ubundi buryo ryakunze kujya risobanurwa mu bihe byashize ntabwo twasomye ngo bagore mwumvira abagabo banyu kuganduka ni irindi jambo ridafite ubukana ni ijambo ry'urukundo risobanura kwakira neza umugabo wawe nk'uko ubigenzereza umwami uburyo twakira imana ni uko tuyikunda bitewe n'uko yabanje kudukunda kandi umenye neza yuko handitswe ngo abagabo banyu imibanire myiza hagati y'abantu iri mu rukundo ni urubuga rwo kuganduka baba arashaka kubwira bizera ibyo gushyingirwa kw’abakristo. muri iyi mibanire y'umugabo n'umugore umugabo niwe ufata iya mbere mu bigomba gukorwa umugabo niwe ukunda niwe ufata iya mbere mu rugo ashobora kuba ariwe ushakisha ibitunga umuryango we buri munsi akajyana intonga guhaha ibyo kurya ibyo ntibyamuheshe ubutware bwo kuba kuri uyu rugo umugore akwiriye kumwakira nk'uko uwizera abigirira kirisito mu mibanire iri mu rukundo mu buhamya bwe bugufi dr Venon venomaguyi agira ati umunsi umwe umuntu w'umunyamahanga yinjiye mu biro byanjye afite icyifuzo aravuga ngo dr maguyi ndifuza yuko uganiriza umugore wanjye ahura ubukonje ntashabutse nk'uko umugore yari akwiriye kumera nubwo atari atarabizi ariko ibyo ukwara ukwimena inda yari yihamirije ko ari umugabo wananiwe ibyo mu rugo rwe mu kwakira ikibazo cyo mu rugo rwe yari agaragaje uwo ari we ndamubaza nti wabasa uherutse kumubwira yuko umukunda arambwira ati oya ariko asanzwe azi neza yuko umukunda dumva atari ngombwa ko mbimubwira maze ndamubwira nti ntibwira yuko ariko biri nawe ntanakeneye kukubwira yuko agukunda kugeza ubwo ari wowe uzafata iya mbere ukamubwira yuko umukunda umugore arakira naho umugabo akaba ari we ufata iya mbere umugabo akwiye kuvuga ngo ndagukunda kandi akaba ari utanga igitekerezo umugore nawe akavuga ati nibyo rwose ntange ndagukunda nta mugore usabwa kubwira umugabo we ngo ndagukunda igihe cyose umugabo atarabanza kumubwira ngo ndagukunda iyo umugabo avuze yuko afite umugore udashabuka ni ukubera yuko uwo mugore nawe n'ubundi aba afite umugabo udashabuka ni ukuvuga ngo umugabo aba ari kwitwara mu buryo butari bukwiriye umugore siwe ugomba gufata iya mbere ibyo umugore ashinzwe ni ukuganduka bishimishije akabikorana urukundo umugabo niwe mutwe w'umugore we nkuko kirisito ari umutwe w'itorero mu buhe buryo ni imibanire iri mu rukundo kandi n'umugabo agomba kuba umutwe kugira ngo habeho gahunda muri iki ciciro cyo mu rwandaiko rwandikwe abefeso uzasanga hari ingeri enye zigomba kubonekamo ukuri abandi kugira ngo habeho gahunda abagore bagomba Aba gutwarwa n'abagabo babo abagabo bagomba gutwarwa na kristo abana bagomba gutwarwa n'ababyeyi babo abagaragu bagomba gutwarwa nabashebuje utwarwa akwiriye kuba abyishimiye kandi abifitiye ubushake bitewe n'urukundo umutwara iyo mibanire niba rukundo ruyirimo ntibikwiriye no kwitwa kuganduka mu buhamya bwe bugufi dr magihie agira ati mu gihe cyanjye nakunze kuba umujyanama mu mibanire y'abashakanye ku buryo navuga ko mirongo irindwi na gatanu ku ijana byibutagenda neza mu ngo biterwa n'abagabo umugabo niwe ukwiriye gukomeza itabaza ry'urukundo rigakomeza ryaka mu gitabo cy'indirimbo ya salomo umukwe abwira umugeni wa ati mukunzi wanjye we uri mwiza ni niko kuri mwiza aya magambo yanditse mu gitabo cy'indirimbo ya salomo igice cya mbere ku murongo wa cumi na gatanu nawe akamwakira asubiza ati “ mukunzi wanjye nuwo wanjye ubwanjye nanjye nduwe aya magambo nanone yanditse mu gitabo cy'indirimbo za salomo bice bibiri ku murongo wa cumi na gatandatu umukwe niwe wabanje kumubwira yuko amukunda umugeni nawe aramwikiriza ni neza ko hatabura kuboneka uvuga ko nshatse gutekereza no kwinjira cyane mu by'urukundo ariko dusubiye inyuma mu ngobyi ya edeni imana niko yabaremye imana yata abantu babiri bakundana adamu na eva birashoboka yuko imana itigeze iya adamu uwo mugore kugeza igihe adamu atangiye kubona yuko akeneye undi muntu yamuhawe nk'umufasha umufasha n’undi mugabane wuzuza umugabo umugabo iyo adafite umugore aba ari umugabane utuzuye imana yarabahuje ibita adamu na eva ntabwo bombi yabise ba adamu ni imigabane ibiri ibyara ikizima kimwe cyuzuye umusore ashobora kuvuga ngo muvuga abutumwa ngewe rwose simeze gutyo ubwo butwari ntabwo mfite nyemerera nshuti yanjye nkubwire ko imana itigeze igena yuko umukobwa wese ashobora kugukunda abakobwa mirongo icyenda n'icyenda bashobora kugutambuka bo ntibakurebe n'irihumye kuko babona ko ako gahungu kaho mu baturanyi katagira epfo na ruguru nyamara umunsi umwe hazaza umukobwa uzakubona nk'umuntu w'intwari wambariye urugamba imana niyo ishyira mu bantu uwo muriro uhuza abantu babiri umugore n'umugabo bakaba umwe none rero niba uri umugore ukiri muto hari icyo nshaka kukubwira birashoboka ko waba udafite uburanga imana ntabwo yiye zivuga ko umusore wese ukubonye azumva agukunze inyamaswa zonyine nizo ziteye ziryo abagabo mirongo icyenda n'icyenda bazagutambukaho bakuboneho intenge zibiriho ndetse n'ibitariho bishyizemo ariko umunsi umwe hazaza umusore uzakubenguka niba ari we wamugenewe uzahera ko winjira mu bitekerezo bye ushobora gutuma gutekereza bikamugeza ahandi hantu birashoboka ko byamutera kwandika no igitabo cyangwa se agakora igihangano cy'akataraboneka nomara kwinjira mu bitecerezo bye uzirinde kumwirengagiza uzareke kumuhunga ahari wasanga imana izaba yarabahuje ifite intego ushobora kumbwira ngo aha wish inyagura nawe muvuga butumwa we wibereye mu byanditswe ntuzi no ibyo nahuye nabyo ibyo uvuga nibyo mu bitekerezo byawe biryoha biri mu nkuru zo mu bitabo ariko naho bihuriye namba n'ibyo muri ubuzima ahantagira ngo nkubwire yuko wibeshya ni ukuri rwose ibyo ndikukubwira bijya bibaho umugabo witwa Matthew henry niwe wanditse amagambo akakaye cyane birenze andi yose nashoboye gusoma mu buzima bwanjye ariko ndashaka kukubwira yuko we nk'umuvugabutumwa yari afite ubuzima buhebuje agira urukundo mu gusoma amagambo yanditse wari ntiwarikurushye utekereza yuko yahingutse iby'urukundo ariko yagiraga urukundo cyane mu mujyi wa London yahuriye n'umukobwa uvuka mu muryango w'abakomeye we yari umusore w'umukene ariko abenguku uwo mukobwa nawe aramukunda hanyuma wa mukobwa aza kubibwira se zagerageza kumuca intege aramubwira ati uwo musore ntagire ashinge na rugero ntabwo azwi nta n'ubwo uzahakomoka aramusubiza ati ni koko ubuza ukuri ntabwo nzahakomoka ariko nzaho ari kujya kandi nanjye ndifuza kujyana nawe maze wa mukobwa atyo ajyana na mathew henry undi mugabo witwa natanayel yari umwanditsi yakoraga mu biro bishinzwe abasohokana binjira mu murwa wa New York aza gusezerwa ku kazi bitewe n'uko atakoraga akazi neza aratahatangira gucika intege yumva yananiwe umugore we aza kumusanga aramuhobera maze aramubwira ati mukundwa na tanayeli ubu noneho ushobora gukora ibyo wari umaze igihe kirekire wifuza gukora ushobora kwandika aza kwandika ibitabo byinshi bimwe muri ibyo byamenyekanye ni nka the house of the seven gables na the sikaret letter hamwe na the great stone face n'ibindi byinshi bikomeye byagiye byandikwa n'uwo mugabo na tanael ntubona se ko mu buzima nabyo bishoka byagiye bibaho mu buzima bw'abantu benshi impuguro za paul zerekeranye n'ibyo mungo zitwigisha ko urugo rw'umukristo rukwiriye kuba indorerwamo y'umubano uri hagati ya kirisito n'itorero imibanire ya kirisito n'itorero n'imibanire y'umugabo n'umugore itandukaniye kuri ibi kirisito ni umutwe w'itorero ariyo mubiri we ni nawe mukiza waryo umugabo ntabwo ari umukiza w'umugore ariko mu byo kuganduka umugore atwarwa n'umugabo we agatwarwa n'umwami yesu kirisito ibice bitanu feo5 aravuga ngo bagabo mukunda abagore banyu nk'uko kristo yakunze itorero akaryitangira imana ntiyigeze isaba umugore kugandukira umugabo utamukunda ngo mugaragariza urukundo nk'uko bimaze kuvugwa uru n'urukundo rwa gikristo rwo ku e rwego rwo hejuru muri iki gihe abantu b'urubyiruko bafite amakuru menshi afitanye isano n'ibitsina kandi hariho ibitabo bitabarika byanditswe bivuga gushyingirwa hari uribuze kumfata mfata nk'umuvugabutumwa wasigaye inyuma utazi aho ibihe bigeze ni nkubwira yuko ibyo byose ari nta intamamaro umukristo wenyine niwe ushobora kumenya icyo urukundo nyarukundo rw'abashakanya ari cyo bitewe n'uko rugereranywa n'imibanire myiza iri hagati ya kirisito n'itorero nta kindi kintu kiriho giteye gityo wefesi ibice bitanu ku murongo wa makumyabiri na gatandatu waravuga ngo ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye kirisitu y'akunze itorero araryitangira ibyo byabaye mu gihe cyahise muri iki gihe turimo ari kwezesha itorero amazi y’ijambo ry’Imana. umukarabya ari we bibiliya akora neza kuruta abandi bakarabya bose tubona bamamazwa cyane cyane kwisakaza amajwi na za televiziyo ijambo ry'imana ntirizakuraho ibizinga by'ibitaka gusa ahubwo rizanakurinda kuzongera kugira ibindi bizinga ukundi mu buzima bwawe mubefesi 5:2 aravuga ngo aryishyire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisagityo ahubwo ngo ribiryera ryera ridafite inenge mu gihe kizaza kristo azaryishyira rifite bwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari ahubwo ryera ridafite intenge tuzabona itorero ryerekanwa kirisito nk'umugeni warimbishijwe umugabo we nitwiga igitabo cy'ibyaha ishuriwe na yo reka mvuge yuko buri mugore wese aba ari mwiza afite uburanga ku munsi wo gushyingirwa mu buzima bwange natashya amakwe menshi ariko sinigeze mbona umugeni usa nabi ni ukuri rwose ku munsi w'ubukwe umugeni aba asa neza nta musore wamaze gukwa umukobwa watekereza ko umugeni we akwiriye kubanza gutwikwa azira uwo yakunze cyangwa se akanyura mu mubaro mwinshi n'amakuba mbere y'uko bashingirwa biragatsindwa nta no kubyumva noneho mbwira umuntu utinyuka kuvuga ko itorero rigomba kunyura mu mubaro mwinshi n'amakuba itorero ryarakowe kandi uwarikoye ryezesha itorero kuhagirwa n'ijambo ry'imana uzirikane ko iyo dukoresheje ijambo itorero ntituba tuvuga abagize urusengero n'inzego zirwubatse rufite agasongero n'uruhimbi n'ibyuma bicuranga hano turi kuvuga umubiri w’abizera nyakuri uyu murongo usobanura yuko kirisito agenda yeza buri muntu wese wamaze kumwizera ategurira buri wese kuzaba ku munsi w'ibirori bikomeye nemera yuko aribyo bigenda bikorwa muri iki gihe turimo ubwo tumaze kubona ibyo mu gihe cyashize iby'iki gihe turimo nibyo mu gihe kizaza kirisito yakunze itorero yari ari kwezi itorero yari amazi y'ijambo ry'imana mu gihe kizaza itorero rizamwerekanwa nk'umugeni mwiza wishimye wakuweho ibyaha byose icyo gihe itorero ryera ntacyo rinengwa mu befeso ibice bitanu guhera ku murongo wa makumyabiri n'umunani kugera ku mirongo itatu na kabiri aravuga ngo uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo ukunda umugore we aba ayikunda kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we ahubwo yawugaburira kuya nk'uko kristo abigirira itorero kuko turi ingingo z'umubiri we nicyo gituma umuntu azasiga se nyina akabana n'umugore w'akaramata bombi bakaba umubiri umwe ibyo nubwira ubukomeye cyane ariko ibyo mvuga byerekeye kuri kristo n'itorero nashatse guterurira hamwe aya magambo menshi kugira ngo ubashe kumenya uko paul asobanuririza insanganyamatsiko ebyiri akora ku ruhande rumwe ajya ku rundi umugabo n'umugore krisito n'itorero amaze kuvuga kuri krisito n'itorero yarongeye agaruka ku mugabo n'umugore agira ati uko ni abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo kintu kingenza abashakanye baba bakeneye mu gushyingirwa kwabo sa mafunguro n'ibyo kunywa byo mu birori bombi bakeneye kuzura umwuka wera bazagira ukwezi kwabo kiguhambaye guhambaye kwa kataraboneka ikibabaje nuko muri iki gihe abo bahungu n'abakobwa bagirana ibiganiro bivuga ku bitsina n'imibanire hagati y'abantu bashakanye batazi mu by'ukuri icyo urukundo aricyo mu by'ukuri ubusobanuro bw'urukundo nyakuri bazi byinshi ku bijyanye n'igitsina ariko nta kintu na kimwe bazi kijyanye n'ubwiza n'umunezero n'ibyishimo byo gushyingirwa nyakuri kw'abakristo umugabo akwiriye gukunda umugore we bitewe n'uko imibanire yabo mu gushyingirwa ituma umugore ab' uruhande rw'umubiri w'umugabo we ni nk'uko itorera ari umubiri wa kristo na kristo akaba umutwe w'uwo mubiri ni muri ubwo buryo umugabo na ari umutwe w'umugore we kua umugabo yakwanga uwe mubiri ni ikintu kidasanzwe muri kamere ni nayo mpamvu umugabo agomba gukunda umugore we bitewe n'uko ari umubiri we cristo amaze kubona intege nke z'itorero yararigaburiye ararikuyakuya n'abagabo ni uko bakwiriye kubigenza murongo wa mirongo itatu na rimwe usubiramo ibyanditswe mu gitabo cy'itangiriro ibice bibiri ku murongo wa makumyabiri na kane paul abavuga ku mibanire yariho mu ngobyi ya edeni hagati ya Adamu na eva abo bantu babiri babanye bashushanya ubumwe bwo mu gihe kizaza bwa Kristo n'itorero nk'umukwe n'umugeni eva yaremewe ko umufasha wa Adamu yakuwe mu rubavu rwe ntabwo yabumbwe mu gitaka nk'izindi nyamaswa adamu ntabwo yari yuzuye kugeza igihe eva yabunekeye bakaba hamwe imana yamubumbye mu ntoki zayo kandi nibwira yuko yari umuntu mwiza w'igikundiro mu byaremwe byose ubwo imana yamuzaniraga adamu umugore umwe niwe wavuze yuko eva yagombaga kuba mwiza kurusha umugabo bitewe n'uko imana yabanje kurema umugabo nyumiza kurema umugore imaze kubona intenge ziri ku mugabo eva yari umufasha wa adamu yaje kuzuza icyo adamu yaburaga we yaremewe maze bombi bahindukumwe mu ruhe burayo ijambo risobanura umugabo ni ishi naho irisobanura umugore ni isha amagambo yombi ajya gusa urumva ko aya magambo yombi ajya gusa ariko umuzi w'aya magambo ukaba ukomoka ku ijambo umugabo mfite ingeri ebyiri zikomoka mu mateka inshuti yanjye imana niyo iyo abizera abuzuye umwuka wera urukundo ruteye rutyo muri iki gihe abwira abantu b'urubyiruko ni ntimukemere kwakira ibitameze neza ntimukagire ibyo umufata keretse icyiza gihe wuje imana yabahaye mbere y'uko nsoza ndagira ngo nkubwire ko abizera bakwiriye guhorana ibyishimo bashima imana kandi bakagandukirana ntihagire uwumva ko ari hejuru ya mugenzi we ni nako umwana w'abashakanye ukwiriye kumera umugore akagandukira umugabo we umugabo nawe agakunda umugore we nkuko kirisita bigirira itorero reka dusenge manda ndasengera abashakanye bose muri kano kanya kubaho nk'uko ijambo ryawe ribisaba umugabo akunde kandi yite ku mugore we nk'uko kirisitu yakunze itorero rye kandi akaryitangira n'umugore agandukira umugabo we ndagarike umwuka mubi wo gucana inyuma no kwahukana mu izina rya yesu ahubwo abagabo n'abagore bubaho ubukwe nk'uko nawe wabwubashye ukabumugisha mu itongo rya edeni ni mu izina rya yesu kirisitu umwami wacu amen inshuti wakoze gutega amatwi ikiganiro cy'uyu munsi reka murari kuzabana nanjye ubutaha ubwo nzagaruka tuzaganira mu befeso ibice bitanu guhera ku murongo wa makumyabiri n'umunani kugera mu gice cya gatandatu ku murongo wa mbere dukomeze kurebera hamwe uburyo itorero ari umugeni wa kirisito ubuntu bw'umwami wacu Yesu kirisito n'urukundo rw'imana no kubana n'umwuka wera bibane nawe cyari ikiganiro tumenye bibiriya niba wifuza kugira icyo ubaza kudutera inkunga cyangwa ushaka kuduha ubuhamya ushobora guhamagara cyangwa kohereza ubutumwa bugufi kuri telefone igendanwa inomero ni zeru karindwi mirongo inani na rimwe makumyabiri na karindwi mirongo cyenda cumi n'umunani ushobora kandi kutwandikira kuri paji yacu ya facebook yitwa tumenye bibiriya cyangwa kuri email yitwa umucyo fm arobazi yahoo webf imana umugisha